Kajyaga kagatoto katita mu byo katazi ngo ni ibya CPU, ubu ntiga bagatuje. Bajujana n'injajwa bakakwijundika ubujiji, ukabujandikamo ininja za benja, bakakujabura mu ijipo ya jozutsi ijwe, bakakujabika mu ijango mu ijigo wanjiji. Kagunga rero n'inyogo yo kwiseta, ariko ubwigiraga ngo ntamugora muganiriza amagorane, akagangahura abagore ba Nyabugogo bagorobereza kuri gorira, nkisanga ndi kugororerwa muri Nizere ko nta kundi ariko bimeze bite se? Ahubwo nkamwe iyo twumvikanye saa 2 ukaba ugeze saa 5 nkigutegereje, uba uri gutekereza iki? Gusa niba ni ibintu byo gutekereza mu masaha yose uri gutekereza. None wari uri mu biki niba utatekerezaga? Yego yampamagaye, ariko yambwiye ngo saa 1 tube twageze. Kuri iki Imana, none se ko utambwiye? Nkakubwira kuki? Kuri telefone. Ariko se umuntu w'umugabo ngiye nkahamagara nkabwira nyoko ngo wampaye umuhungu wawe, uri urungana gutya udafite telefone, kaba kumva kazabaho gute, kazakina bizinesi gute? Ese business z'ikiyede nizo gutuma umuntu agira telefone cyangwa muhamagaye byagutwara? Ariko ubwo uragira ngo isi azanyice? Ubwo wowe iki? Ngo ntereta nyoko. Akakumira karakugira utangiye kuyifuza Felicite. Mbiswama nyine nuko yazajya abona mise dukora, dore ko atanacyumva, anyita mpahamagaye inshuro 30 gusa, ibyo ntazabivamo, wenda yajya abona izo mise dukora akagira ngo turanaterekana. Reka ibyo tubireke. Hasi se wamusobanuriye ko utari butinde kuhagera? Musobanura iki se? Kwica gahunda si gahunda y'Abanyafurika, si ibisanzwe. Ubwo yatubwiye saa 1, akaba anabizi kurimo, ahubwo agize Imana turazindutse. Ahubwo se wambwiye ngo wandike nk'iyi? Nk'umufundi. Akumira karakugira kanjye hari ahantu wigeze ufunga n'umunsi wari? Nafunze njyewe uriya muhanda wa Kimironko, habayemo umufundita. Harasigezemo umuhanda? Wagiyemo nk'ubwo mushyashya cyagata None wagiye he? Si icyumweru kimwe nticyagihagije se ukajya uhura n'amasima ari gutembanwa n'umuga? None wagira ngo inzu y'abana itangiye kugira ngo umuyaga se? Hari ikibazo kiva kuba bazaba bampembye. Nawe uzagira imyaka yo tujya kuyikodeshamo. Cyangwa ukode ako nawe urashinyagura bibiri nabi, ako hari abari 15, nzigumira mu rugo wa mushyushyo mu nambe. Cyangwa reka amatakira ngo ni ikibazo cy'ubushyuhe cyangwa amafaranga utagira. Ntuzi se simpembwa njya ubona nirwa mpamba imbwa? Hari imbwa ihamba indi se y'ihonga yose turasigara mu ndaya mu Uzi ko saje banke yitwa indaya? Birazwi, banki ubikamo tuzanabikuzamo ni Sofiya. Ariko Sofiya twabikoze rimwe mwirwa munshinja mudugudu wose. Rimwe se wakoreye imyaka 3 yose warayasevinze, ku buryo aribyo byatumye utagura n'ipantaro? Erega nkorera make. Kimwandikisha mu bafungira abandi ari abanye. Erega abafundi tugira icyaka nyuma yo kurya sima. Mukanashyura nk'abicariye moteri. Ni ibisanzwe, ukageza use kwa gasi ugasanga. Vana izo njaba aho ngaho wacishije, ubundi wowe wakomeje iyo wari ugiye kujya yaratumeze. Nabi iwanyu bameze neza? Kamera inteja mu kanwa, amakuru iwabo urashaka ye? Hari icyo bitwaye kuyabazara? Oya, nta kibazo. Nta kibazo nyine kuko utamuzi, uyu nguyu atera umwaka ukimubwira amakuru yawe, ntaba akiri amakuru, ahubwo agahita yihinduka inkuru mu minota mike cyane. Ntabwo bitinda, ntabwo bisaba ngo iminota iveni ngingawe. Mugeze ko mwatinze? Tugeze hano mu nzira kabisa, turaje, tugiye kugera aho ngubu. Ko wagira ngo uje wenyine? Ntabwo nijyanye, nongeza. Uzanye nande ugiye? Nako nijyanye nyine da. Nshakira n'abandi bayedi batatu muzane, kandi hariya kugira ngo ubanguke. Mwari mugiye mu kiyede? Nakara ni iki kiguryo urabona kidasa nacyo, ahubwo cyo ni ikiyede cy'abayezi. Gusa hari akazi kabo waba uzi hafi aho ngo ndangire? Shanziranye n'abenjeniyeri benshi, ahubwo unyegera. Ntiwumva se aho twagende ko duhuye n'umuntu w'ingenzi, ngende tayari. Kandi wowe wambwiye ko utarimo. Oya, ikibi ni uko nawe umuyede uziranye n'abayede, nawe umuyede uziranye n'abayenjeniyeri, ibyo ndabikora ahubwo ninabikora. Kukubona ugenda naho ubundi ni ibyo byawe. Reka njye natera nyarangiriye indushyi, mba ngira ngo nyishakire akazi kuri tubiri ikora amanywa nijoro. Ahubwo se nyine muri izi karitsiye nyine utunimero twawe nzaye nkuvugisha. Reka njye sindi umukire. Ubwiza n'ubukire birasa, njye nagukiza. Hose iyi telefone yawe imeze ite? Ntabwo nabona uko nandika habe n'akantu na gato. Cyarapfuye, cyarapfuye, gisa nk'umwijima. Telefone yanjye ni iki? Tega nkubwire, ubwo wowe uzi uko wandika. Nuko ikirahure ni fime n'udukwirasiramo gato, sinzi ukuntu bisobanura. Ngo urutaburo rwaramenetse. Itaburo urabona atari zimwe, ariko ibyo byise byawe bimeze byamenetse, ubundi byabona itaramenetse waracanganyikiwe kubitsemo umucanga na sima n'ibirahure byarawirirwamo n'urusaku, amatwi arameneka, amaso avaho. Gira nimero ra. Andika 078 13 13. 18 027. 02. Arimo urandika se? Ibyo si birakureba rata, komeza. Irwa kangahe? 10 na nyoko. Ase wimusiga kangahe rata? Akuvuga ngo cyapfuye amatwi, wowe urasubira muri kasete cyarakuguze. Bati imibare ya nyuma yishyiriyemo. Isigaye yahagaragara. Nanjye yishyiremo ahangaha iyo mibare yanjye. Mbega imyase, mbega imyase! Burya nyoko afite telefone imeze gutya, aho ujya gutira ukanatera telefone yapfuye. Iyi imyase ucunge neza itakwasa izo ntoki, ahubwo ubona ari nk'ibyuma. Ako se usibye kwiyenza, si yavuze ko ari umuyede, phone ntiyanamanuka ku gikuta ikameneka? Nta gikwa gihubuka ku kindi. Ubu nyiri telefone cyangwa ni matériel zigiye. Ntarebe nayo ifite kandi ikabihamagara. Iyo yabihamagaye ni si iyanyu. Birakureba wowe, si kwiyenza nawe. Izi ni yinjira. Umva rata, uzabona mu rugo ryawe. Aho mu rugo mubaza iki? Mu rugo ujya? Birakureba, wazi ko nkawe ubwibwikora neza ujya bazabona mu rugo ryawe. Ubupanga iki? Nandika kuri nimero, nandika gute? Ariko we nyine umuturanyi. Ngiye kurangira akazi. Turajyana harya. Jyana ese, njye nkorana nawe. Hakumva na Fanta aragusimbura. Rata bayi. Twakomeje rero umupango. Ukomeza ujya hehe? Tujya nyine gukora akazi. Kakoko mboga n'igiti njye nawe. Njye nawe nyine. Tuvuze ko gukora imyenda. Ako se ntabivuze gute? Ntabwo ubizi si wowe tujyana buri munsi? Wabivugiye ko gukora imyenda rero nta n'impamvu yo kwiyongera nawe. Nagiraga negukana cyane. Wataye ucyana uri mu kazi ntakuribona. Oya. Namaze gushaka abantu bagusimbura ariko uri kubonera. Aho usura umusazi bansimbure watari. Utagusimbura wenda uvuze ngo uri kwikukirira icyana wowe. Ok, ntari noneho tugenda ndivuganya na boss, birebye nawe ko ushobora no gutaka ari njye umuntu akunda ukora. Ukwirwa wirushya, basabye abayede batatu njyana batandatu kugira ngo umuhate nawe nsange ko bagatwara. Ese reka njye nawe twangana kuri urwo rwego, batatu ukazana batandatu twapfuye. Njye nawe hari isambu twatiganye. Urasiga vidange w'igikari, inzobe zose narasaba nta bwenge mugira. Nawe uri igikara kidafite ubwenge. A few moments later. Cyakoze abasazi baragwira. 2000 wakoreye nibyo bitumiza kureba umukobwa. Harya wowe wakoreye 7. Sikari mabuja wanjye nze kureba. Nanjye ni inshuti yanjye nje kureba. Inshuti yawe yahe? Inshuti nawe nyegeje inshuti yo gusura noneho. Ese wowe noneho wabaye? Njye ni mabuja yemeye kunshakira akazi k'ikiyede. Ntuse njye nyanjye inshuti yanjye twagiye ibyo duhuza. Inshuti se ntibikura ku nzira, hasi hari mu gihuru naho ni ku nzira ntayikura. Mabuja akitwaza mabuja mabuja. Agacucu babonye abakobwa basa neza kari idongo cyiza ngo bakunda, ahubwo b'inzobe inzobe bakunda aho bafite amafaranga baducucu. Mabuja njye n'ubundi nariyinje. Ariko waruje gukora iki? Kureba ibi rero. Aberwa n'urubwa ndaya. Ese bagiye wishyura umukobwa untutse umboye iki? Rero nibyo uje kureba? Njye niko mvuze. Sawa. Nanjye kureba abanyarwanda dukunda kuvugishwa bitewe n'umucanga tuba twikoreye n'amasima. Nanjye kureba kuri za gahunda. Nukorera umucanga mu gacanga wunyikira. Ko nibatumiye saa 8 se mukaba muje saa 9? Nyine njye nari natinze mu kiyede cyari cyatinze kurangira. Wenda wowe nibyo n'uwo mugenzi wawe se? Kandi urabeshya. Kubera iki se? Yambwiye ko utari umuyede. Niyo woroshye isabukwe ry'amasima. Ata ninjye ubakuriye. Mbese muri make uri pondeze. Barangende imigiseri. Ese si ubudende abagenda bagenda. Oya nyine mwese imigiseri bisobanuye. Giseri kazungu rwose rataruka yinjire wowe muze n'umwenjeniyeri. Wanjye umubwire ko utemerewe kwinjiramo hariya wenyine. Ngize ngira aho turavuka njye. Kuba tutavugana se bivuze ko wagenda kwishimisha wenyine? Gusa ujye kwishima rero rero bamubwira umuyede wowe. Tamuha se wari utangiye kuvuga ngo uje kurebera gahunda zawe ntitwazumvishe. Ntumbwire ngo nta gahunda ufite. Ese ko numva wapfuye usajijwe n'ibi? Ntabwo wumvishe ibyo avuze se ngo rukaba karibu mukaza umuntu asekeje ambonyemo akanyaga. None ibyo twavuganira nta handi ibyo uzavuganira nawe. Ahubwo wowe mbwira ibintu wamunteranyijeho kuko ntabwo numva ukuntu naba mpari akakwiyumvamo mbere y'uko anyiyumva. Ako se ngiye kura mubwira amarira ajya kumva ndira agahinda kamara kari bunshakira akazi. Uko mbwiye ko ari umukire umva yanyumva mbere yawe gute nyine? Nayo nibyo ndi kwibaza ukuntu yumva bikiberure nkawe, ariko ubundi wabonye ukuntu ateye. Atari itafari riteretse nk'amatayi yakati ryaratukujwe n'umwoto wa satani umutima ugaturikuta. Kandi agahe nk'agatoto katita mu byo katazi ngo ni ibya sitiye ubu ntiga bagatuje. Bajujana n'injajwa bakakwijundika ubujiji ukabujandikamo ininja za benja bakakujabura mu ijipo ya Jose utsijwe bakakujabika mu ijago mu ijigo wa njiji. Kagunga rero n'inyungu yo kwiseta ariko ubwigiraga ngo ntamugora amuganiriza amagorane akaganga ahora abagore ba Nyabugogo bagorobereza kuri gorira nkisanga ndi kugororerwa muri gereza. Rwanda. Ugatangira kugaragwa n'abagabo b'abagore bagira ngo bakugarike umugongo uturitswe no kukugira umugore wawe. Wumva igisabo ku ibarabara, wohejwe na baraba, waburirwa n'ababo ukigira ikiboro, ugatangira gutotezwa n'umutima, ugatakira ati n'akagutoza itindo muri iyo misaya isa n'isake yashonje, ugatangira gutabaza Yezu w'i Nazareti kandi uri umuyisilamu. Waretse kumvangira? Kandi gusosi na masa njye ndi kuvangira undi. Kandi avuye muri gereza, ugasaziramo nyoko atagusuye, ari njye nawe ninde wagakwiye kuba ahawe karibu? Kandi ubatizi gushyira mu kwa iyo karibu uryo uyiha. Ikibazo ni uwuyiguhaye, iyi wamunteranyijeho kugira ngo ari wowe wayiha. Aho usibye kwigiza nkana, ubundi ninde uyikwiye? Ninjye wayisabye. Jya ugabanya ibintu byo kwigira sabe, ntiwafashe irembo. Nose ubu njya muri resitora kugura ifiriti ntazi ko mu rugo hari ibijumba? Igihe cya Jacqueline na Kihambiro hari utuntu tw'udufiriti, utunyama, utuminyone, akantu gateye nk'ikibaro. Nawe rero ntiyaguhisemo. Ahitamo umuyede. None wagira ngo ahitemo mwarimu wawe se? Oya, ahitamo enjeniyeri cyangwa mugenzi we cyangwa murumuna we. Burya wampaye karibu ntabwo ndi kugahaga nkawe. Nuko mwagiye mureka iki ngiki rero kiba cyaje kinyivangira mu bantu. Ako kivanga mukajya gutera induru mu bantu. Arayivanga uyu nguyu. Hariya hari umuntu uba uri gutunganya ibyiwe n'umugore we, akiyo nduru. Si byo kubitera ko ngiye kivangira abantu. Ni undi wavangiye undi se? Jya wampaye karibu. Ubundi, Ubundi ukiranga. Njyewe hari umukobwa umucanye. None ubu ngubu uri kuza rwiterera mu mata nk'isazi. Ninde yahaye karibu nyine? Yapfuye kuvuga iki gikara kuko iyo utaza. Aravuze ngo ni karibu kuri njyewe. Sobanura neza mwami, hirimbiri mwe, nsobanukirwe neza. Nyine hariya hari umukobwa. Ratamuze. Ceceka aho ngaho ukishwe n'ubururu bw'ugarasi. Ni ukuntu byatangiye, umukobwa yambwiye ngo nze kuza ampa akazi k'ikiyede, mushakire akazi n'abakomisiyoneri baziranye. Nanjye ndavuga ngo nje kumureba uyu nguyu, ahita avuga ngo njyewe ngo ndi kubyivangamo, kandi njyewe ngo ninjye bahaye karibu, ntabwo ugeze bamwitaho kuko urumva. Kiriya gisaza kigiye kidadukirana rero, urumva? Reka tworoshye ibintu, reka njyewe. Reka tugende. Wowe nande turabona ko dufitanye. Genda ngaho, genda. Njye bahaye karibu gahanga. Utabwinjiramo se inyumba se? Ubundi iyo yinjiye muri karitsiye iba ari iyanjye. Mukomeze mucyocyoranaho, murabora byose nk'ingata imena. Mwiriwe. Yawe, vuga iryo zina muzehe, muzehe, vuga ngo mugabo nsumye. Wiriwe, amakuru? Ni meza. Urasa neza. Murakoze. Wimukiye muri iyi karitsiye vuba vuba? Yakunda kumenya abakobwa bimukiye vuba hano kuko tuba dushinzwe kumenya. Benshi se mwita ku bakobwa cyane? Izi karitsiye zibamo ibihungu by'ibigizi bya nabi, tutabacunze byabahemukira. Eee sha, ni byiza kabisa. None se nabahemukira abahungu bahaba? Abahungu se baba bafite amabondo yo ku mpande nk'ayo yawe? Aho ngaho niho nyine bagusekera, bakumva ayo mabuno abakuruye, bakaza bakaguhemukira. Bo ngende umuganga hano mu gace, ndavura kandi nkaba n'umuyobozi, mba mfite n'abandi dukorana. Bigeze baza kugupima amavangingo? Umuvangingo se ubwo babipima gute? Nako ingingo zawe nimba zikura mashyamba, nanjye aho ngeze ntekereza, bigeze baza kukugendera ngo bakwandike ko uri mwiza muri karitsiye, udafite ikibazo? Mbese muri izi karitsiye mupima n'ubwiza? Abamisi bose uzi bavuka ahangaha, niyo mpamvu nta muntu mubi uhagera. Ubundi rero nahageze ubu mbona hano ncunganwa cyane cyane no kumenya ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere. Eee, nta n'ibyo nzi rero. Jewe wabimenye rero, uvuga uti Yesu yahageze, nahageze. Bo ikindi gikabije muri uyu mudugudu, uyu mudugudu ubamo abajura. Bamwe abajura bamwe baba bareba kucika, bahimbye izina bita dirimubo, dirimuboyi, dirimijura. Ajya kwiba mu Cyongereza babyita ngo thief, thief, dirimu thief, thief, thief. Ibyo tati, abo bantu ni abana babiri, nako ni isore z'ingimbi. Iyo zigusanze mu nzu uri umukobwa, zirakwiba zikagusambanya. Hari n'igikunda kwambara igipira gitukura n'ikindi cy'ibisatsi n'ibyanwa, ntabwo kijya cyogosha ubwanwa, uriya bamwita rumoroki kangi. Umwe w'umukara n'undi w'inzobe se? Ntabwo banyagwa rwose, aho banyuze n'isahane ntibayisiga, maze n'isabune woze ntabwo bajya bayisiga, n'udusukariso ngo baratwiba bakatugurisha. Gusa. Umuntu wagurana kabisa. Bazijyana mu bapfumu bakazirogera, aho umukobwa akajya abasanga mu rugo. Sisa. Henda sister, ni nyoko mwandegera mpite mbabura ahangaha se nyine. Mbese igarukire, reka iyo mihirimbiri uze twigira ubuzima bw'imyororokere. Tuzera ko yizire ni kare. Nyinjire. A few moments later. You gotta be, you gotta see, you gotta see. I want problems always. Yitwa Dorose. Ewe, cyo bavuze ko imboga zibona abana, imboga zibona abasaza. Ndaguhamije, umva ko wigenza. Wa gisaza, ugaruka hano uzanye y'indezi, nta muntu wo kwizerwa ko nawe uriya rusaza.